Yes, RT Sports, welcome to the home of European Sport News. Amakuru y'imikino yo kunganura yonyine niyo twebwe tuganira tugarukaho ubwo nkagushimira cyane wowe wakoze subscribe na utarayikora kuba uyikoze kakanya uri umuntu umugabo cyane. Hanyuma byumvikana ko ni byinshi cyane bigezweho byose tugenda tuganiraho, transfer news, sports analysis, team talk and of course breaking news. Here we brief sports do make imikino nkuko tubikubwira ariko European Sport News only. Ubwo nizere ko muri tayari cyane mu kiganiro Manchester United time kizakibageraho mu minsi iri imbere. Ikiganiro cyiza, ikiganiro kirimo amakuru menshi cyane agaruka kuri equipe ya Man U, ariko bitavuze ko atazabaho Arsenal time, Liverpool time, Chelsea time, Real Madrid time, Barcelona time. Donc equipe imwe runaka specifically mu buryo bumeze nka team stock, ariko noneho twinjira in deep muri iyo equipe tukagaruka ku makuru atandukanye agezwe ari kugenda yivugwamo. Ubwo ni ikiganiro rwose muri iyi October ugomba kuzagenda ukurikira ahangaha kuri RT Sports. Hanyuma tuzamukane n'izi updates zigezweho aka kanya, ni byinshi bigezweho byose wamenya cyangwa se wakwifuza kumenya nimba ukunda European football. Rero mu kinyamakuru iPaper iratubwira iti Manchester United's insiders fear Ruben Amorim will resign before he sacked. Donc amakuru atangiye kuzamuka kanya nuko aba insider muri equipe ya Man U nkuko iPaper ibyandika ngo hari amakuru yuko Ruben Amorim ashobora kuresigninga cyangwa se ashobora we kwiyurukana cyangwa se guhagarika inshingano zo gutoza equipe ya Man U mbere yuko bamwirukana, mbere ko equipe yo ifata umwanzuro ko yamusezerera, ahubwo we akaba yahitamo kuvuga ngo inshingano zo gutoza equipe ya Man U ngewe ntabwo nazikomeza Ruben Amorim. Namakuru azamuka yandikwa n'ikinyamakuru iPaper, Ruben Amorim we ubwe ushaka kuza kuba yirukana. Ubwo rero turebe. Hanyuma tujye muri kinyamakuru Football Insider nanone batubwira ko Rodrigo Bentancur uyu nguyu ari buze kwasinya contract nshyashya muri equipe ya Tottenham Hotspur. Rodrigo Bentancur amakuru azamuka nuko uyu musore uyu mediateur rwose amakuru meza kuri Spurs ari buze kwa yongera amasezerano Rodrigo Bentancur. Hanyuma andi makuru azamuka Tribune Football aratubwira bati Barcelona wonderkid João Fernandes has no intention of listening to offers from abroad. He wants to stay at Barca and develop. Uyu musore w'imyaka 17 hari amakipe atandukanye yo muri Premier League yari interested wo bita João Fernandes. Amakipe arimo Arsenal, equipe ya Chelsea, equipe ya Manchester City, amakipe yose nkuko TBR ibitubwira yose yari interested kuri uyu musore Fernandes n'umpeto equipe ya Barcelona. Gusa TBR katubwira ko nta intention atezo kuva muri equipe ya Barca, ahubwo ashaka kuba yayigumamo. Ubwo aya makipe nyine byumvikana ko ashobora kuba byagunira kugira ngo babe bamubona. Ni mu gihe TBR yandika ko Tottenham Hotspur mutoza wa Thomas Frank ayunga ashaka ko yasinyisha former colleague and Brentford defender Nathan Collins. Nuvuga ngo equipe ya Tottenham Hotspur mutoza Thomas Frank murabizi ko yayijoininze ava muri equipe ya Brentford. Amakuru azamuka nuko rero ashaka kuzana Nathan Collins uyu defender akayaza muri equipe ya Tottenham Hotspur. Ubwo rugatomba ko inayo ni inkuru tugomba kugenda tugarukaho hanga kuri RT Sports. Ni mu gihe andi makuru azamuka agaruka cyane kuri Marcus Rashford atubwira ko Marcus Rashford move kuva muri equipe ya Man kujya muri Barcelona kugira ngo ibe yaba permanent. Ibi bigomba kujyana na Roberto Lewandowski. Mu gihe cyose Roberto Lewandowski ataba yongera amasezerano, equipe ya FC Barcelona ishobora guhita yaactivatinga muri agreement release clause yumvikanye na equipe ya Manchester United kuri Marcus Rashford. Gusa mu gihe cyose Roberto Lewandowski yabahisemo kuguma muri equipe ya Barcelona akextendinga contract, shobora kuba byatuma noneho bibangamira uwo bita Marcus Rashford kuba yaba umukinnyi wa Barcelona on permanent deal nkuko Football Insider babyandika. Ubwo byumvikana ko hazaza Marcus Rashford muri equipe ya Barcelona hagomba kujyana nyine n'ahazaza ha Roberto Lewandowski. Gatomba ko inayo ni affaire suivre. Hanyuma team talk bati Chelsea are open to offers for Enzo Fernandez but have one Real Madrid. They will have to pay more than the 106 million pounds they paid to sign him 2 years ago. Donc equipe ya Chelsea ngushongo kwa yakumva offer yahabwa kuri Enzo Fernandez
hanyuma icyabaye nuko iyi ekipe yamaze kuba yenforoma Real Madrid babwira iti yego nta kibazo wenda dushobora kuba twakumva offer muduhaye kuri Enzo Jimmy Fernandez, ariko ekipe ya Chelsea ngo yakumva offer iri hejuru ya miliyoni 106 z'amapaundi ku mafaranga yamutanzeho ubwo yayigegamo ava muri ekipe ya Benfica Lisbon. Enzo Jimmy Fernandez ugatamva ko nyine Real Madrid byahise kwishyura hejuru y'aya mafaranga kugira ngo ibone Enzo Jimmy Fernandez. Hanyuma andi makuru azamuka nkuko Offside byandika baratubwira bati scouts from a number of clubs across Europe have been spotted watching Real Madrid's Arda Güler this season. Among those interested in Turkish midfielder Arsenal, Newcastle, Tottenham Hotspur, AC Milan, Borussia Dortmund, RB Leipzig. Donc amakipe atandukanye yari ku mugabane Burayi ari kurebera hafi Arda Güler wa Real Madrid, gusa icyo yamenye nuko Xabi Alonso yabigize clear. Xabi Alonso uyu ni umukinnyi atekereza nk'umukinnyi ugomba gukina, ni umukinnyi avuga ati ntabwo yasohoka ngo agende uwo bita Arda Güler. Amakuru azamuka rwose nuko atari umukinnyi usohoka ava muri ekipe ya Real Madrid. Gatomba ko ari nayo ni inkuru igezweho aka kanya wamenya ngaha kuri RC Sport. Nubwo ama ekipe nyine atandukanye amurebera hafi cyase yamuscoutinze ntabwo byakora kugira ngo babe bamubona. Hanyuma bindi Football Insider bakatubwira ko a central defender is seen as the priority transfer inside Chelsea, with Enzo Maresca and the rest of the club's decision makers all in agreement. Donc equipe ya Chelsea the Blues central defender n'umukinnyi bashaka gusinyisha. Umutoza Enzo Maresca n'umukinnyi avuga ati turamukeneye. Hanyuma Hayalaki cyangwa ubuyobozi bwa equipe ya Chelsea nabo nyine babibona ko ari umukinnyi ukenewe cyane central defender. Hanyuma Football Insider bakabandika ko equipe ya The Blues rwose muri January transfer window ari equipe izagerageza ibyo ishoboye byose, izakoresha imbaraga zose zishoboka ariko yakwinjizamo undi mu central defender ya equipe ya Chelsea. Hanyuma Sport Bild ikatubwira ko Bayern Munich equipe iritera cyane kuba ya competing na Liverpool kuri signing ya defender wa Crystal Palace Maguire, captain wa Crystal Palace Maguire. Hanyuma mukuru azamuka nkuko Sport Bild bitubwira equipe ya Bayern Munich n'umutoza Vincent Kompany na equipe nayo ishaka ko yamusinyisha. Ugatomba ko hari buze kwa competition kuri signing iyo bita Maguire. Ugatomba ko iyi nayo ni affaire suivre anga kuri RC Sport. Transfer ya Maguire defender muri January, potential ushobora kuba yasohoka ava muri equipe ya Crystal Palace. Hanyuma tujye mu cyamakuru Corriere Como batubwira ko ekipe ya Como yo mu gihugu cy'Ubutaliyani cyase Como yifuza ko yasinyisha Joshua Zirkzee imuvana muri ekipe ya Manchester United on loan. Yes, on loan muri January. Haiba uyu striker wo mu Holandi wo bita Joshua Zirkzee, uyu nguyu kubona umwanya wageje gukina wapi Anza Ruben Amorim, uyu ni mu bakinnyi batari gukoreshwa cyane ko amaze gukina iminota 82 yonyine this season. Hanyuma rero ekipe ya Como yo mu gihugu cy'Ubutaliyani kwashaka ko yamutira mu kwezi kwa mbere, ubwo bisigaye nyine kuri ekipe ya Man U nimba yafata uwo mwanzo wo kumutiza cyane ko ni Joshua Zirkzee utari kubona umwanya wo gukina. Hanyuma The Athletic katubwira iti Jurgen Klopp has confirmed he has no plans to return to coaching. He feels done with management at 58 years old. Donc The Athletic ni inkuru wenda turuze kujya muri details zayo cyane neza kuko ni interview umutoza yakoze former coach wo bita Jurgen Klopp agaragaza ko nta intention afite zo kugaruka muri coaching. Jurgen Klopp rwose ntago afite nyine muri gahunda kuvuga ngo ndongera mbe umutoza. Jurgen Klopp The Athletic kabitubwira ko rero ku myaka ya 58 atabitekerezo byo kongera kuba umutoza. Hanyuma ikindi bamenya nuko Mail Sport ni nkuri duha bamwita John Benz, uyu nguyu ewan ari mu gihombo cyangwa se kuri konte ze nta kintu wasangaho. Liverpool legend John Benz rwose nyuma y'imyenda ingana na miliyoni 1.5 by'amapound, ntabwo rero na gato nkuko Mail Sport bitubwira. John Benz ewana kukijyanye n'agafaranga ntabwo hagaze neza na gato. Hanyuma Fabrizio Romano araduha amakuru yizewe ndetse uko bimeze kuri Xavi Hernandez, nk'umwe mu batoza bari kugenda bavugwa kuba yajya muri equipe ya Man. Fabrizio Romano katubwira ati if Manchester United call Xavi, he would say yes immediately to become the club's manager. The former Barcelona boss would love to return to football as soon as possible. He's ready. Donc mu gihe cyose equipe ya Man
yahamagara Xavi ikamubwira iti dushaka kuza kudutoza, Xavi ari open, yahita bemerera cyangwa se yahita avuga yego. Ariko nyine ibingi byose bigomba kujyana nyine n'icyo Mani ishaka. Fabrizio Romano nubwo bitubwira gutya nyine mu batoza twagiye tugarukaho bagiranye ibiganiro n'uwo Sir Jim Ratcliffe, ntabwo Xavi Hernandez arimo. Gusa nyine Fabrizio Romano arakonfaminga ko mu gihe cyose Mani yamuhamagara iti ngwino dutoze, yahita yemerera wita Xavi Hernandez. Ni mu gihe United in Focus batubwira ko batubwira ati Manchester United are interested in signing Ruben Neves on a free transfer next summer, but Al Hilal are looking to agree a new contract with the midfielder. Donc equipe ya Manchester United next summer ishaka gusinyisha Ruben Neves. Iyi nkuru nayigarutse mu minsi ishize, nkubwira ko umutoza Ruben Amorim numwe mu bakinnyi akunda Ruben Neves, uyu midfielder w'umunyaportugal. Gusa nyine equipe ya Al Hilal nayo ngishaka kumwongera amasezerano, nubwo Man U ishaka kumusinyisha uyu musore w'umuhanga cyane. Hanyuma Peter Hall akatubwira ati Manchester United insiders fear Ruben Amorim. Donc bimwe Peter nawe arabikonfaminga ko ashobora kuba yakwiyurukana Ruben Amorim. Rwose niyo makuru atangiye kuzamuka. Chris Wheeler akanakonfaminga ko bishobora kuba byagorana kugira ngo arangize iyi season. Chris Wheeler bigaragara ko nyina amakuru menshi cyane kugenda agaruka ku bijyanye n'ahazaza ha Ruben Amorim. Hanyuma andi makuru azamuka, Arsenal sporting director wayo Andrea Berta ashaka kuba yasinyisha some exciting young winger rwose muri January cyangwa se muri summer. Hakaba harimo abakinnyi batandukanye barimo Pablo Alicia wa Real Betis, Bazumana Toure wa Hoffenheim, Jean Mateo Bahoya wa Eintracht Frankfurt. Nkuko Give Me Sport bitubwira, aba n'abakinnyi bakiri bato Andrea Berta yatangiye kurebera hafi uyu sporting director wa equipe ya Arsenal. Gatomba ko ira ni inkuru tugomba kugarukaho ni afera suivranga kuri RC Sports. Hanyuma Alex Kruk akatubwira ko equipe ya Arsenal ishaka guha Bukayo Saka amafaranga ari hejuru ya $150 by'amapaundi kugira ngo nyine nawe asinye icyo twita long term contract muri equipe ya The Gunners. Alex Kruk akatubwira ko nyine ibiganiro bigeze kuri hagati ya Bukayo Saka na equipe ya Arsenal kugira ngo yongere amasezerano. Hanyuma Sky Sport katubwira iti Bayern Nation sporting director Max Ebel has hinted that Harry Kane is set for contract extensions talks with the club. Kane has 2 years left on his Bayern deal amid reports that £57 million risk clause could be active this summer. Donc wabita Max Ebel uyu nguni sporting director wa equipe ya Bayern, numwe mu bantu bari gukora ku bijyanye na extension kuba Harry Kane yakongera amasezerano muri equipe ya Bayern. Afite risk clause ya £57 z'amapaundi ishobora kuba yaba activated muri summer ya 2026. Hari n'amakuru yazamutse avuga ngo ngashaka kugaruka ngo muri Premier League, ngo ku breaking a record kuba all time top scorer muri Champions y'Ubwongereza, akanyura kuri Al Hilal. Gusa nyine amakuru azamuka ku equipe ya Bayern Munich ishaka kumwongera amasezerano Harry Kane yahujwe na equipe ya Man U. Ugatomba ko iyi nkuru nayo ni afera suivranga kuri RC Sport. Ku myaka 32 equipe ya Bayern ishaka kumukubita amafaranga ubundi bwakomeza agascoringa agakomeza agashyira records mu gihe no kuba rutayizamu dasanzwe uyu mwongereza King Kane, Harry Kane. Hanyuma Alex Kruk kanatubwira ko ibiganiro hagati ya Bournemouth ndetse na Andoni Iraola bari buze kubikomeza muri uku kwezi nyuma y'uko equipe ya Manchester United ishaka kumusinyisha ngimujyane. Bournemouth ishaka ko yamugumana uyu mutoza w'umunya Espagne Andoni Iraola. Hanyuma ibiganiro bigomba kuba byabaho kugira ngo barebe ko bamukipinga cyane ko equipe ya Manchester United numwe mu batoza iri kurebera hafi wabita Andoni Iraola. Ubwo ugatomba ko nani update. Hanyuma bid yo mu gihugu cy'Ubudage kabyanitse akani gakura kakanya batubwira bati Bayern Nation are aware that Michael Olise is attracting interest from the top Premier clubs, especially Liverpool. The German club are working on extending his contract. Donc equipe ya Bayern amakuru yamaze kuyamenya ko umwe mu bakinnyi bayo Michael Olise ari kwifuzwa na equipe ya Liverpool cyangwa se equipe ya Liverpool ari umukinnyi iri kurebera hafi. Gusa bid kabanika ko equipe ya Bayern ishaka kuba yamugumana, ishaka kugira ngo uyu musore mwongera amasezerano Michael Olise. Ugatomba ko nyine ari inkuru nayo tugomba kuvenza kugenda tugarukaho cyane ko equipe ya The Cops n'umukinnyi yatekerezagaho cyane Michael Olise uyu muwinga w'umufaransa ishaka kuba yamusinyisha.
hanyuma ubwo les amis utapdate tukatugezwa aka kanya nutwo ngutwo n'utundi twinshi nani makuru menshi ari buze kuba azamukana ari buze kuba yakurikira mu kanya gato aho cyo musaba nta kindi no gukora subscribe hanyuma tukayizamukana umunsi ku munsi iminota ku yindi ukamenya what is going on ukamenya buri kimwe cyose kigezweho muri equipe yawe ukunda transfer news sports analysis team stock and of course breaking news here we brief sports do make imikino hano kuri RT Sports. Stay in touch, stay connected. Ubwo Champions League ibijyanye n'ama equipe aribuze kubakina turibuze kuba tubigaruka tugaruka kuri team news turebe hamwe byinshi cyane byo kwitega ku mikino ihari today muri UEFA Champions League.